byiza byibuze inshingano zanjye sinzuzuza buri harandi bazinyuzuriza agahorana impungenge yakikanga ko niba bamuhamagara mu bwati ngo ine nyamura ngo ukemurire ese ubundi niba uri umugabo ufite ipfunwe nk'iryo urabura iki ngo wivuze niba uzi ko hari ibyo utuzuza ukahorana impungenge ko azakurunga umugore bazabikora da ati mwire neza turabakunda ati none nibihe bice by'umugore wakoraho akagira ubushake ni Claude igice cya mbere ni mu gutwi ukoza kari mu gutwi igice cya kabiri ni ukumusoma igice cya gatatu ni uko nk'imukozi ibereza umudamu wawe unamubwira n'amagambo meza umukora mu musatsi ukamanuka hasi ku mukondo ngo ndavuga musatsi France akikora ubwo hose mvuga uragenda uhakora akamanuka ukajya kuri rugongo ukayikora kura gake ntuyibazwa n'ubusa ahantu hose ariko ntumukirigite hari umugabo rero ngatigiye rero ntazo gutegura umugore ari kugenda akamujya mu ntuza mu kwaha girigirigire ndakubwiye ngo umugore ubwo se abantu bahita basinziriza nawe urabyumva ati kamera ntore zidasobanya turabakurikiye kandi mwubaka ibyo ari biri gusenyuka suza mu tubarwe fofo uti yego mushino sawe yego nanze gukomeza ati nibakugane ubakosore urakoze ati mwiriwe neza nashaka kubabaza niba Evergreen itarashira kandi mwamara nevu mpanyitabye koko mwokabyara erega turabitaba arabajije ngo Evergreen irahari hasigaye hasigaye iwawe gusa ati mutima utangira ngahe ngo ejo nzaze kwivuza hasigaye mutima ukeya rero nawe ushaka ari rwo rwa mbere umuje ikiganiro ariko Evergreen iri mu marembera ntabwo twabuza twasubiranze kuyakuza ntibyoroshye ubwo rero ariko tuzatuma agataro byo ati murakoze ikiganiro ati murakoze ikiganiro mutugejejeho ati none se ko mfite igitsina nta muti wongengano gitsina uhari warashize ati mwiriwe mbese nukuri waziye igihe nanjye ndumwe mu bo waba waravuye nubwo ntaramara umuti ariko ufite icyizere yuko nzakira gusa wigisha neza nitwa Damascene ikomeye cyane Damascene kandi rwose kuraje kabisa ati mwiriwe ndabakunda cyane none se umugore arangiza gute abyumva gute nshatse vuba nari ntarabikora yashatse atarabikora kurangiza ko umugore arimo kurangiza yumva ntago umugore arangiza amasoro nk'ayabagabo hoya ahubwo ni imisemburo myinshi yiyongera hanyuma hakaza amaperte cyangwa se ububere bwinshi bukaza vuba cyane n'ibintu biba mu madakika make amasegonda make akumva ibintu byose mfata umubiri wose akumva ni nk'amashanyarazi akumva biraryoshye amasegonda make ubundi ugahita bihagarara ubwo abarangije kandi yarangije yarimo kurangiza abantu banyiza mu buryo butandukanye hari uwahagira hari usakuza hari ukuruma hari ukurya inzara ambwo wambwatumva ndetse imvanyemo ishati ukarekura mu mugongo nabaye umudamu wanjye urumva ngo afite inzara ndende umugabo amugira inama kuzica kuko iyo bakoraga imibonano umva yatamurumaga yamuryaga inzara mu nabwo baguwe pe ati baganga beza ndabakunda cyane ndi Ange hano ibatsinda mfite umuhungu dukundana ati muraho neza nanjye naje akwivuza aho ngaho maze gutwa amacupa 10 ariko iyo ndyamye nsanga nisoreho kandi narivuje mu ngira inama ndi umusore niba mu cyumweru kimwe biba mu cyumweru kimwe ibyo ntabwo ari bibi ati ni David mu ruhango ese umuntu wikinisha abasha kuryamana n'umugore wamumaze ikize utarangije mu maguru ye urangiza amasegonda nk'ibi twavugaga ati hayi ati banyita Shema nanjye mfite ikibazo cyo kurangiza vuba uzatugura tugufashe ati murakoze kuduha namba zanyu kabisa nanjye sinjye numva ashaka umugabo ubu rwose umugabo wanjye yarabyakire n'ukuri nzaza kubareba kandi murakoze yarabyakiriye yarakubeshye ashaka kwereka ko ntacyo bitwaye wenda afite ukundi yigenza ku ruhande nawe nutari ukuntu bigenza hakirikana ngo yivuze uzajya kumera nk'uyu mugore cyangwa se n'abandi ukamenya ko umugabo waguca inyuma kandi icyo gihe ntacyo uzarenza amakosa azabara yawe ibyo bibaho pe bigira ko umudamu yumva adashaka imibonano n'ibintu bisanzwe biba n'ibintu biri no ku badamu ariko se umenya ko icyo kibazo ntabwo wifuza uzi kwangira umugabo muri ugashaka impamvu numva naniwe ngwaye umutwe impamvu zazagera ryari utaka indwara zidashira azaguca inyuma abagabo benshi kwihangana ko abone guke cyane nuko kandi ajya kugucuma ntago azabikubwira uzajya ubona agenda garuka kugira ngo ikumbe afite uko yigenza ku ruhande akati wowe umunsi yabimenye nibwo azakwibutsa ko yagiye kubera wowe yes kandi nawe neza urabizi ko ikibazo gifite ese ugabimbwiye nabigenza gutera n'uwo wabibwira akabona ntacyo bimubwiye
kumva ko rwose ari mukuri Mahira ariko ubundi ikibazo nawe ubwawe niba ukibona kuki utagishakira igisubizo umugabo ni ngombwa ko avuga ntabwo byoroshye ese abantu ntabwo bareba ariko umuntu niyimenya Florence kandi nanjye aribyo mbajije oya nkanjye Vestina ndizi sibyo wenda ushaka kutagira ubushake umushaka kubugira ejo ntubugiye bitewe na mood urimo n'ukuntu wiye n'umunaniro ariko waba utanayirimo burya rega nubwo abagabo rimwe na rimwe tuye tubashuka ukamushaka wishimye n'ikikangure karangiza arabyumva kuko igitsina kiba gikomeye nk'amabyo mu zuba uko yarasanzwe ashyiramo yijyana nuko ashyiramo uyu munsi utabishatse kumva harakomeye atamenya kurimo kumubeshya aho baramenya ubwo bagatuza cyeka wa mudamu we Evergreen uhorana amazi urumva no mu gihe nk'iki ngiki amazi akaburi tayari ngo ntago mugapfa kurabuka kuko umuntu we Evergreen amazi ntago yashakisha ahubwo bari nayo ahora horoshye hahora hatohereye nyine ubwo rero niba ufite icyo kibazo ukabuzwa ikimanye imyaka nta bushake ugira ngo umugore yabyakiriye ajya kureba icyoroshye ngo yewe sinimo kubwira ngo uze wivuze n'uburenganzira bwawe kwivuza cyangwa kutivuza up to you ariko kakubwiye nk'umuntu ufite experience washatse mbere yawe umva amazi imyaka 21 nubatse ntabwo ari imyaka mikeya umugasho kwiba ko nta kibazo ariko kurwana kimwe n'umugabo upfubye umugore umugabo upfubye umugore umugasha kumenya ko nta kibazo ko rwose kurangiza avuga ko nta cyo bimubwiye akamubwira ati sawa utinze kumvaho akajya ku ruhande akareba ukuntu yigenza urumva rero ibi niyo mpamvu bwira umunsi ntabwo ibintu upfa kwizana gusa ni umuntu umwe biteje ni umuntu umwe ubu biteje iki kibazo urumva ngaho mudamu ikibazo arakiza ariko nta kintu nzabanza kandi amaze imyaka myinshi atwumva hari n'abatwumva inzajyayo ariko buri umugabo upfubye umugore umugabo ejo wakwegera umugore kandi yenda kuguturikana yahagurutse yabyimbye akakubwira ati reka wampfuje imyaka myinshi ntabwo nsongera kwemera utaribuza sharahira wumva wazindukira ku gipangu tutaranabyuka ngo buhasebeye guseba gusa ikindi kandi umugabo niba gupfubya ugakomeza ukama ntacyo bimubwiye kuko nyine bashyira akarangiza nawe ubundi wowe uzakomeza umugongo kuba baramukize bakinda umushiha ujye uwurusha iki kubabara umutwe ese urahimande mushyiremo ikiziriko yego aha ati ndabakurikira yitwa Bosiko ati warashize nabuze umwanya ariko ndohereza madame gusa utabizi azabimenya yakize mwankoreye umuti naje kwivuza iwanyu mpasanga Florence gusa byaciyemo ibintu n'uburyoho iwanjye ashaka kuvuga ngo niba warashize nta cyariko rwuzi yarambutse niba umuti warashize nushaka ushire ariko we yarawubonyerezaga madame akaza kumutwara umuti kandi ibintu byarakemutse ndakomeza cyane Bosco Yimwe yagize ati Vestina murakoze nzaza mu mvure umuntu bita Rukangara na nkubito ati baratubeshye bari n'abapfumu n'abapfumu ushaka kujya mu bapfumu nafatire ati mwiriwe neza turakunda none nayisobanuye ati Florence ndakwemera nitwa Emi allo mwiriwe neza yego yes shere wanjye ikibazo ajya mu mihango babara cyane ubu twamufasha w'ikibazo cy'akajagari k'umusemburo estrogen none se abantu ngo babaswe n'inzoga n'itabi nabo mwaba yego ibinini turabifite yego ibinini birahari yego biva n'umuntu ku nzoga n'itabi bigura gute ndabahamagarwa ngo nabyumvise ngava ku muntu none se allo oui mwiriwe neza wakongera ijwi Asante sana uragikunda cyane ucyanga ninde ndavuga igihugu ntabwo turi kumwe kuri yansanganyamatsiko ya wa mugore yego nta kibazo yego kubera yuko reka nkubwira uwo mugore n'atabo bana
nava mu rugo yego abo bana bazabaho nabi kandi yikorera none se ugira ngo ubundi yacyo umugabo amufashaga umudamu afite resitora arakora reka mubwire yana ndakwibwira amazina y'imyaka 32 natandukanye n'umugore turi abakire atajyanye n'abantu bavuga ngo batandukanye kubera ko bakennye tumaze kuzuza zifite agaciro ka miliyoni 50 dufite n'izindi z'abapangayi kubera ko namufashe ari gusambana yego ari gusambana ngo iki mufata akamara n'undi muntu ndakumva rwose nahisemo kumwirukana kandi wowe uyimuca inyuma akagufata ntacyo byari gutwara ntabwo wari kugenda urebe ukuntu mwikunda nahisemo kumwirukana mwirukanye mu matwi yego ko nkunda abana banjye yego namusize muri ya nzu ndabwo asigara n'igifite cyose ubwo ntabwo wankunze ngewe ku giti cyanjye wakuze ibintu bigarana ibyawe tumaranye imyaka 2 tutabana ndacuruza nawe acuruza ukwe nanjye mfite iduka ryanjye iyo nza kumuvana muri ibyo bintu abana sinashoboraga kubarera bari kubaho nabi icyo ushakira umugore ni abana ubundi mbere na mbere inyungu na Bibiliya bivuga ngo nta rukundo se narizwe mushakira urukundo abana bikaza nyuma ni umugisha abana ni ukuvuga ngo ni umugisha uturuka kuri rwa rukundo nyine ni imbuto z'urukundo ndakumva urukundo iyo rubuze haboneka abana ndahira umugore yaguciye inyuma ntabwo agukunda n'umugabo yaguciye inyuma ntabwo tubyumva kimwe umva uramponda sinoga reka mwibariza aho ngaho uremera ko hari umugabo ushaka gucinya mu mugore ari kubera amatsiko yes amatsiko nshatse kuvuga urabyumva amatsiko kuvuga ngo ufite amatsiko urabiza abagabo bagira amatsiko niyo miterere yanyu kavuga ati ndashaka kumva ikigore cy'amabuno uko cyaba kimeze atari uko wanze umudamu ukagira ngo nari amatsiko ariko nyuma yo kubikora ukwikiza ukavuga ati kumenya ko cyari niko nikirabike nta nahure n'umugore wanjye ushanze ari cyiza aho ngo decision ni yawe usanze nta nahure n'umugore wawe ni kimwe n'umudamu ushaka kumupfubya yagera ku ruhande agahura n'umugabo wumva umwicaza hasi akamukarisa akamunyaza mudamu kandi mu rugo nta gitonyanga cy'amazi ariko yagira kunda kirekura bitewe nuko bateguraje cyangwa ibindi nk'ibyo ariko bitavuze ko egamiwe ko n'abadamu bajya baganira n'umudamu n'abadamu babwirana ati rwose niba utazi kurangiza uzagerageze hanze babeshana nyine yego ufite nyine umusheri wundi mu myaka 2 mutandukanye ntabwo uragira uko wiyenza ariko ku ruhande uracapa mushaka kwa mutabana ukajya wicapira nturi umugabo se ntabwo ncapa umpa iyo hari ikintu umuntu hasi rukuba mu buzima bwa buri munsi buri umugore yagiye mu cyaga guca inyuma abagore bose babonye ubonaga ari kimwe iyo umugabo aguye mu cyaga guca inyuma umugabane munini ubonaga abagabo bose ari bamwe amba ngiye yarahiye ukundira ikiganiro cyawe utanga inama nzima ariko haraho gitambikira nuko nera kubuze oyambwira rwose wisanzuye ntandukira guti haraho kugisha ukuri nguriya mugore uramurengeye oya reka nkubwire wa mugabo we umugore akubwira ati ngiye guturika nkwibarize gato ko umugore aguca inyuma ugira ngo icyo gikomeye kizakuvamo kuki wahise ufata ibyawe ukigendera kuki utahagumye ari wowe mpere kuri wowe oya nsubiza oyihangana usubizaho yaba arabanye nanjye ntabwo nenda haguma nagomba kumva n'ubundi inziranye nta wundi muntu wayikandagiza n'ikirenge uyu munsi uko nabayiyubashye kuki utahagumye kuki wumva se ko umugore amaze gucibwa inyuma inshuro zirenze zingahe agashaka umugabo agashaka abagore 7 ku ruhande akanabimuhisha akabimenya nyuma kuki wumva ko umugore yakomeza gutondekara gutyo nkuko wahuzwa abagore bitewe wahuzwa abandi bagore bitewe n'igikomere umugore yaguteye kuki ushaka kubeshya umwana w'umukobwa agume akomerekeye muri urwo rugo wemera Bibiliya cyane rwose Bibiliya avuga ngo umugore nasambana azamusengera ku gasozi ko bivuga ariko nta Bibiliya yavuze ku mugabo umva
buriya rero reka nkubwire ntago ngendera ku bya Bibiliya ngendera no ku muco wacu nta n'umuco uvuga ko umugabo yemewe tureke n'umuco kandi n'itegeko nta itegeko rivuga ko umugabo yemewe guca umugore inyuma ngo umugore we ye kubikora ndakumva yaba ari nkawe yego twifatanye ndi nawe sibyo kandi tuvanye kugira ngo n'abandi bantu bari kutwumva bunde yaba ari nkawe ari nk'umugore wanjye gufatira gusamba hanze wari urabigenza uzwi nari kubigenza wowe ari kumbaza niki cyaguteye kunca inyuma sibyo buriya umuntu wese akora ikintu afite ikintu cyabimuteye wenda nkavuga niwe ndase impamvu naguca inyuma nayo ifite amatwi yo kumva ko barangiza kuko imyaka maranye nawe nubwo narabikubwiye ntabwo nigeze ndangiza naganiye n'abandi badamu bavuga ko kurangiza biryo nanjye kubigenza ngo nuko bigenda iyi ni impamvu imwe ya mbere impamvu ya kabiri ushobora kuvuga ati wenda se ni umuntu wanterese ngo amucyanda bikora ko ndasaba imbabazi kosa rimwe urumva urimo nasabye imbabazi nawe uramutse ukoze kosa nakubabarira ariko urumva ntabwo wamubajije imva n'imvana ahubwo wese ufata icyemezo cyo kuva mu rugo ndakumva rwose umugore wamuguriye imodoka nawe ufite imodoka kandi muraryamana mu kuko mwaranezerewe n'undi aranezerewe nta kibazo iyo umugore arangiza ndabizi ntabwo ari byo niga kano kanya niba yarambyaga ati ndarangije nabaga byumva nanjye ubwanjye nabaga mbyumva none umugore umusize mu rugo uri gupakaza nawe muri gupakaza hari ibyo mwasezeranye mushaka guteza imbere sibyo niba no kuringaniza urubyaro mwarabisezeranye ubundi umunyarwanda yaciye umugani natabaye twene nikoga niyo koze ntigacyo uzana ibintu bipfira bipfa kutaganira ntabwo mwaganiraga ku bya business nibyo byagabiye mu mitwe ariko bijyanye no mu buri n'indi byose ntabwo mwabiganiragaho ikibazo rero nuko umuntu atabasha kumva uruhande rumwe ngiye ngunda kumva impande nk'ubu madamu wabashe kuba yumva radio nakaduhamagara bashaka gusanga impamvu yatumye aguca inyuma nawe uyugira wagize mu ruhare ndakubwiza ukuri cyo dukomushye dukome n'ingasire urumva Florence igihe cyose iyo umuntu avuga ikibazo cye ntabwo yishyira heza ntabwo yakwivuga nabi urabyumva neza niyo mpamvu kumva uruhande rumwe biba bigoye cyane katumve n'uyu allo bwakeye yego amakuru yanyu muganga ni meza uyu mugabo uvuyeho nawe rero ntabwo turi kurwanya yego ibyenda bihakanye rwose nitandukanyije nawe biriya bintu bye rero nawe wajana ngo biriravuga ngo umugore nasambana ngo azagire gute ariko kuba bibiri utavuga ku bagabo hari itegeko ritegeko kandi amategeko turayubaha twese niyo iryo tegeko yego bibiri baremera ko hari n'amategeko kandi agenga igihugu ubwo bibiri uzayizana bakubwire ngo ntabwo ababishopu bemereye kwinjira hariya ku rugo ntabwo abagore bemereye kujya kubwiriza yegora kandi bibiriya nta nivuga ko umugore yemerewe kujya ku ruhimbi nimba yarasomye isezerano rya kera ibyo bintu ntabwo bishoboka yego rata ubwo isezerano rishya rivuga iki sidabizi se uradusobanurira ubu ngubu twebwe turi mu rwanda turi mu rwanda rushya igihugu cyahaye abagore ijambo twese dufite uburenganzira bungana yego uzi ko mu mavisi ntashobora kujya gutanga kandidatire yo kwiyamamariza kuba umukuru w'igihugu yari tukagenda tugatora agatsindwa cyangwa se agatsinda yego ariko yiyamamaje none kubera ikibazo ntabwo tuzi umugore kubera icyo umugore bamutesha agaciro abagore nanjye niyo mpamvu navuze ni kuki umugabo ashaka guca inyuma umugore ntikibe ikibazo ariko umugore yakora iryo kosa yaca inyuma umugabo rwose ugasanga ni nk'inkacitse amabere ugasanga arakubiswa yirukanwe no mu muryango ni ukubera iki se bo ntabwo bafite umubiri nk'iy'abagabo bafite ntabwo twese dufite uburenganzira bumwe burya muntu kugenda hari impamvu ituma agenda my friend dufite uburenganzira bungana hari n'impamvu burya umugore nk'uko umugabo ashaka kuvuga ati ngenda naciye umudamu nyuma ko nta mazi afite
urumva kuki utamufashe ngo yo kumuvuza se uriya mugabo impamvu yaciye inyuma urugo rwe hari impamvu irahari umwicaje ukamuganiriza nyine ntabwo naba naza aho ngaho kureba bagenda habona aho ngaho yego ariko munabaganirize ntabwo byoroshye alo mutaramura ku murongo yes bari wa mwana w'ingabo y'igihugu ugarutse ariko nitwa byiringiro nyine nari gatoya kugira ngo mumufashe none se wa muti evergreen yacyahari urahari muke wawe ishobora gufasha abantu bari kujya mu mihango imihango kubabara mu nda kandi kubabara mu nda bikomeje bishaka kuzana ibibyimba byo muri nyababyeyi bifite risike cyane ameze nabi no wazamuka muvuje se nawe umva aho dukorera urahazi reka nkuvane ku murongo uzamuzana ibindi tuzabiganira waje si byo se ndahazi hariya ku gisozi ndiho nari maze igisimure aha ni karibu rero aha ubutumwa burahangati mwiriwe neza turabakunda cyane nanjye navuwe namwe mwankozeho riraka rwari rusenyutse pe ubu ushake nsigaye ngira umugabo n'injye usigaye mwivanamo imyenda kandi imbere nabaga nigaramiye nk'umutumba w'insina nk'uko mwabivugaga mwanavugaga nkashaka kuzimya radiyo kandi we agishaka gukomeza kumva ibiganiro ariko uyu munsi twese twabaye inshuti icyo nicyo cyari cyarabuze mu rugo rwacu umunezero wari ntawo kubera ikibazo cy'amazi abadamu nibakugani nanjye nakuganye nkira ntaramara n'umutima nyandikira urakoze cyane allo cyatambutse oui gwiki cyatambutse kandi ndiho uriho kitambutse gute se ntabwo unyumva ndakumva nangira ngo ndagira igitekerezo yego ngiki ikina kenshi biterwa n'ipfunwe ipfunwe rata nabyo byashoboka telefone irasamira allo uyu nguyu rwose ati nanjye rwose ndagushyira kuri voice mail andi allo yes mwiriwe turakumva nabahamagaye kumfata wapi yes yivane muri opariyeri ariko ivane muri opariyeri ahubwo numviraga muri ayo kuteri reka nkore yes aho ngaho kugira ngo ku gisozi umuntu agiye nko kwaza agafata nk'umumotari mwamuranga yego uramuduha tukaba tumurangira kugeza kugira ngo batakuyobye bakakujyana muri batekamutwe buziyanza ndumva ari byo byiza oya nibyo byiza pe cyane ndagikunda cyane ndarizamu ahantu mba igihe cyose ndacyumva urumva ko n'akazi turimo kugufasha mfasha n'akazi rwose buri munsi ndacyumva sawa sawa allo oui mwiriwe neza mwiriwe nkunda ikiganiro cyane yego washimisha radiyo ko numva irimo kumena amatwi yewe mfite ikibazo jya kure radiyo mama ariko agiye kuyizimya umugabo ndakumva nyine tugiye kumarana amezi 7 njya mu mihango igaragara amezi 2 agashira kandi udatwite 2 n'igice nkagira ngo ndatwite nkagira iseseme nkashituka nicaye mu ntebe nkabona imihango iraje mwamfasha iki ko nkunda ikiganiro cyanyu twagufasha n'utugana tuzagufasha rwose aho akajagari imisemburo ayifite gatuma utarimo no kubasha gusama iyo misemburo tuzayisubiza ku murongo aba akajagari urumva tubyita hormone imbalances ni ukwivumba cyangwa se akavuyo k'imisemburo estrogen tuzagufasha ukuri murakoze cyane ni karibu arakoze cyane tugabanye ubutumwa bugufi buri ahangaha abaduhamagara mwihangati mwiriwe neza turabakurikiye ufite ikibazo cyo gushyukwa kenshi ubwo nta ngaruka biza kugiraho ingaruka pe
biza kugiraho ingaruka zitoroshye. Ubushake bwa hato na hato burya aba ari ikibazo gikomeye. Irya minsi myiza y'umunega itegurira amatage atari kure usigara amahoro uwo dutanye tutanganye wenda tuzabonana. Burya hari igihe cy'umubabaro ukabura n'ubumenera ibanga ukiyambaza abatakumva ukavugana n'ikirere usigara amahoro tutanganye wenda tuzabonana. Nibande sundi batarize babuza abakunzi by'amanzaganya nyamara igihe kikazashira ababanaga bakabonana usigara amahoro tutanganye wenda tuzabonana. Urabona uko bimeze ukibaza cyane amaherezo nyamara ntibitakubabaze wongera wenda tubonane usigara amahoro tutanganye wenda tuzabonana. Tuzaba turi kumwe uzampuza nk'uko nzaguhoza ntakwikura nshaka kukubona nzabimagana ikikubabaza usigara amahoro tutanganye wenda tuzabonana. Wandutiye benshi ibyo ntashiti sinshidikanya ko wankundaga sinavugaga naribazaga nabura icyo mvuga nkabara usigara amahoro tutanganye wenda tuzabonana. Urakomeje gutega amatwi City Radio 88.3 ndakiye dusabe Festine. Nagiye mbona ubutumwa bwinshi bwa nagiye banyohereza bambwira ngo barubatse ariko bafite ikibazo cy'intanga nkeya ntabwo basha gutera inda. Ese bishobora guterwa n'iki? Tagenda tubireba. Muri iki gihe abantu benshi bagira ibibazo bitandukanye kubijyanye n'imyororokere. Nekenshi uzabona abantu batabyara. Bajya kwa muganga bapima ikizami bita spermogram ikizami cy'amasoro bagasanga nta ntangangabo zihagije ari byo twita muri rw'ikiganga raw sperm count. Iki ni ikibazo gihangayikisha ndetse kikaba cyakura amakimbirane hagati y'umugore n'umugabo. Byinshi rero mu bitera bashakanye kutabyara no kutagira intangaza yije ku mugabo ndetse kandi ushobora no guterwa n'ibintu byinshi bitandukanye. Ikintu cya mbere ishobora kwangiza intanga no kwikinisha nabyo birimo. Kwikinisha bishobora kwangiza intanga zawe zikagenda zikaba weak cyangwa se ikibazo twavuze cya raw sperm count ndetse kandi kubyara bikaba byakwanga. Ubusanzwe tuvuga ko cyangwa se bavuga ko intangangabo ari nkeya iyo ziri hasi ya 15 muri mililitiro y'amasoro. Ni byinshi bishobora gutera kugabanyuka kw'intangangabo z'umugabo kandi irafite urumva ushaka kubyara umwana umwe
wamara kubyara hanze ukavuga ati washaka undi mugore kubyara bikavuga ati se ko nefite intanga nzima ko nabyaye kuki ntabyara kuki ubu ntashitari umudamu ndero yashoka cyane intanga zishaka kugabanuka bitewe n'ubuzima tubamo imihindagurikire y'ikirere uko yangiza imisemburo y'umubiri uko igatuma imisemburo igira akajagari bigatuma niba warangizaga mbere usigaye urangiza watinda kurangiza ukasigaye urangiza vuba niba bagufite imbaraga igitsina cye gifite imbaraga kiga gicika intege utangiye kuri imibonano kikanagabanuka imihindagurikire y'ikirere nayo ubwayo inaniza imisemburo harimo umusemburo wa testosterone ushinzwe uba mu mabya ushinzwe gukora gutuma igitsina cyangwa se ushinzwe imigenzereze n'imikurire y'igitsina ndetse uyu musemburo wa testosterone ni nawe ushinzwe kubungabunga intanga ni umwe mu misemburo kandi yifashishwa kugira ngo hakorwe n'amasohoro cyangwa se n'intanga nzima harimo rero utubazo tubamo stress za buri munsi nabyo byabitera harimo ubushyuhe budasanzwe buri gihe cyose hari ushyuhe intanga zibasha kuresista muri kare agasaho aho ziba ziri noneho harimo n'ubushyuhe burenze nk'abantu bakunze kujya muri sauna rero buriya ni gakeya intanga zabo zigenda zikabihuhe bitewe n'ubushyuhe zikabibigoryi zibigoryi intanga zibigoryi ku buryo nugize amahirwe gatera inda abyara umwana utuzuye abyara umwana udakomeye cyangwa se n'inda zikavamo n'inda zishobora kuvamo bitewe n'intanga ziri weak harimo kunywa inzoga cyane abantu banywa za cocaine cyangwa se urumogi kumara igihe kinini kuri za mudasobwa kwicara igihe kinini nk'abashoferi kunywa amatabi nabyo ubwabyo byangiza intanga stress n'umunaniro umubyibuho ukabije nawe unaniza intanga ndetse n'uburwayi butandukanye hari indwara zifata prostate cyangwa se ibibyimba bifata udusabo tw'intanga harimo kwangirika k'udusaho cyangwa se k'udusabo tw'intanga harimo infection rero za infection urinary nazo zishobora kwangiza intanga ndetse n'imwe mu miti abantu bagenda babahaye ibyatsi bahira n'iki ndetse n'imwe mu miti yo kwa muganga nayo ishobora kwangiza intanga ubwo rero ni byiza kwirinda ibintu byose byatuma intangangabo zawe zidakorwa neza ukirinda kwikinisha niba nabikoze ukaza ukivuza gusa nanone hari abagabo baba barasanze bafite icyo kibazo cyo kugira intanga nkeya kuva mu bwana bwabo wenda se babikomora ku gisekuru cyangwa se icyo twita ngo ni hereditaire ubu rero umuti wa Evergreen icyo ukora ustimira za ntanga ziri weak zikongera zikaba stiff niba n'intanga zarabaye ibigoryi zibiraho ngaho gusa zitamuvinga hanyuma iyo wakoresheje Evergreen za ntanga z'ibigori cyangwa se zafite imbaraga zongera zikagira imbaraga zikamera nk'udufi tuba turi mu mazi zifite speed idasanzwe ubwo rero